kuri twebwe ifite imbaraga zirusha izabo iyagendanye natwe ntiyaduta mu rugendo iyabanye natwe ntiyadusiga iyavuganye natwe ntiyatuta mikabo ntabwo yaturekera mu menyo yabo Haleluya iyavuganye na ntabwo izigera nari ntizigera nari ntizigera nari ntizigera nari ibaturekera ntabwo izigera ibadutamika ntizabemerera kudukanja ntizabemerera kuduhekenya ahubwo iyambukanye natwe Yorodani urugendira rukomeje ikomezanije natwe ntabwo bazigera bavugiriza impundu kunesha ntabwo bazigera bavugiriza induru ku misozi bahagazeho yavuganye natwe niyo gikurikirana yacu Haleluya ndanezerewe cyane kuri uyu munsi mwiza nange Imana ntije kugira ngo nganire namwe ijambo ry'Imana ndashimira Kristo ungiriye icyizere kugira ngo mbashe kuganira namwe ijambo ry'Imana ntago byari byoroshye kuko narindi mu rugendo ntageze mu rugo mu masaha 2 n'igice ndyamaho gato kuko numvaga ngomba kuza Imana nishimwe. Ndashimira Imana rero ishoboje kugira ngo ngere hano amazina nitwa Umwari Rebeka ndubatse mfite umugabo ndetse n'abana ndashimira Kristo wampamagaye. Hanyuma dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana imigani itabo cy'imigani ibice 27:18 27:18 imigani ibice 27 umurongo wa 18 Bibiliya ivuga ngo iki dusome haravuga ngo uhinga umutini ni uzarya imbuto zawo kandi unamba kuri shebuja ni uzashimwa amen munyemerere dusubiremo imigani ibice 27:18 aravuga ngo uhinga umutini ni uzarya imbuto zawo kandi unamba kuri shebuja ni uzashimwa izina ry'Uwiteka nirihimbazwe turashimira Kristo turashimira Imana imenya igihe cy'ihinga n'igihe cy'isarura Yesu nashimwe ntabwo dushobora kubaho abahinzi batariho ntibishoboka abahinzi batariho nubwo umuhinzi agaragara nk'isuzugurwa rimwe na rimwe umuhinzi ntabwo akunda guhabwa agaciro rimwe na rimwe ariko iyo igihe kigeze kugira ngo turye imbuto zo mu butaka umuhinzi yahinze nibwo agaciro k'umuhinzi kagaragara turashimira Kristo kubera ko amenye ibihe yarangiza akabishyira mu gihe cyabyo biba mu gitondo imbuto zineza byubiba ku manywa n'ikigoroba rindira ko zera base basarure tuzatundi miba tunezerewe oh haleluya turashimira Kristo Bibiliya iratubwiye ngo uhinga umutini ni uzarya imbuto zawo kandi unamba kuri shebuja ni uzashimwa hari umubibyi hari umusaruzi hari no kunamba hari na databuja n'amaragamba atarenzane munyemerere mbabwire ku mubibyi gato cyangwa se mbabwire ku muhinzi gato hanyuma ninza kugira hepfo gato ndababwira kuri databuja mwiza Yesu nashimwe Matangariza kudashobora guhinga ibishyimbo ngusarura ibirayi icyo bibye nicyo usarura natwe twaje kubiba twaje kubiba imvurigwa abantu baje mu gitondo abandi baje mu masaha ya saa sita imvurira imiragwa nange naje imvurigwa ariko icyatumye ngira umwete nuko navugaga ngo ngiye kubiba
kandi ubutaka ngiye kubibamo icya mbere ni ubutaka butarumba icya kabiri ni ubutaka bugaragaza umwero icya gatatu ni ubutaka butazigera bunkoza isoni imvura yagwa izuba ryava ni ubutaka butazigera burumba haleluya mbatangariza ko yatubiba muri ubutaka bwa Kristo ntidushobora kurumbya umuhinzi winaha yasohora imbuto ajya kubiba asohora imbuto ababaye avuga ngo nubwo ngiye kubijugunya mu butaka sinzi niba bizera cyangwa bitazera kuko ntabwo nzi ibizava mu kirere mu gihe cy'imvura hashobora kuva izuba mu gihe cy'izuba hashobora kuva kugwa imvura nyinshi bikaborera mu butaka ariko kwizera k'umuhinzi haleluya kwizera k'umuhinzi kumutera gufata imbuto yamara gufata imbuto yarangiza akajya kuyisugunya mu butaka umuhinzi agira kwizera kuri hejuru niba natwe twagiraga kwizera nk'uko umuhinzi byadutera gusenga byadutera kwizera Imana uburyo tugera mu kirere Imana ikoreramo haleluya hari ikintu cyitwa kwizera ku buryo kwizera kukuzamura kukakugeza mu kirere Imana umuhinzi nubwo bamwe muri bo bahinga batazi imbaraga z'Imana batanizeye imbaraga zizabyeza baba bazi ko ubuhanga bwabyo akavuga ati yewe ndagiye nararimye ndateye maze gutera abagronome barabyiga bakaba bazi igihe cy'ihinga bakaba bazi amafumbire uko bigenda ariko mu by'ukuri ntabwo baba bazi niba imvura izagwa cyangwa itazagwa ndashimira nyir'ibihe niba umenya ko imvura izagwa cyangwa itazagwa ibasha kweza umwero w'umuhinzi yabuzwa n'iki natwe kutugirira neza twaje mu murima guhinga haleluya haleluya twaje kugicane madamu wa bishop yakomeje arabivuga mama bishop yabivuze havuga ikintu cyitwa gusenga icyambere gusenga no gushirika ubute gusenga no kwikuramo ubunebwe gusenga no kwikuramo imbeho gusenga no kugira kwizera gusenga no kugira umwete muzareba abasazi iyo umusaza asaze ntago agira ubunebwe ahubwo mu byakora ibyo akora byose abishyiramo umwete kuko inyuma ye haba hari amajwi amubwira ngo gira gutya ni nayo mpamvu natwe twemeye kuza muri Kristo dufite ibyiringiro bya none n'ejo hazaza niyo mpamvu abandi baryamye mu mvura yewe twebwe tuvuga ngo tugiye kubiba tugiye guhinga tugiye mu murima turabizi neza ko ubutaka tujugunyamo ari ubutaka butarumbya ari ubutaka butaboza ari ubutaka butazaduhombya mbarahira ukuri kwishobora byose ntimuzigera muhomba musenga haleluya ntabwo muzigera muhomba musenga iki kintu cyitwa gusenga ntabwo gihombya nimuze kandi dusenge haleluya haleluya oh haleluya bibiri tubwiye ngo iki iratubwiye ngo uhinga umutini niwe uzarya imbuto zawe nuhinga umutini uzarya imbuto y'umutini nuhinga ibirayi uzarya ibirayi nusigera na rimwe usarura aho utabibye iyo umuhinzi asohora imbuto ajya guhinga asohora ababaye avuga ngo bizera cyangwa ntibizera cyokora kwizera kurambwira ko bizashoboka kuva kera cyane twajyaga tubikora bikemera uyu munsi ahari nabwo Imana yatugirira neza bamwe bizerera muri za ryangombe abandi bakizerera muri za nyabingi abandi bakizerera ariko hari n'abahinzi bizerera mu Mana ishobora byose yaremye isi ikabamba ijuru ni ukuvuga ngo abo bantu nubwo kwizera kwabo gutandukanye Imana ibasha kuvubira imvura ababi n'abeza izuba ababi n'abeza ari ubutaka bwabo imvura ibugwamo n'ubutaka bw'abandi imvura ikabugwamo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo nubwo twese tuza mu nzu y'Imana ariko twese ntabwo ariko tuza kubiba kimwe hari ababa bafite inyungu zibazanye ariko hari n'abaza bavuga ngo twe tuje gusenga turashaka kugirirwa neza n'Imana turashaka gushyigikirwa n'amaboko y'Imana turashaka kureba mu maso h'Imana turashaka gukurwaho igisuzuguriro turashaka ko Imana itugirira neza turashaka ko ubushake bw'Imana butubaho kandi muri iyi nzu y'Imana nubwo tuza gusenga
nubwo bamwe dutinda imbere y'Imana ntabwo ariko twese tuzabona ubugingo nkuko nta bukwe butagira umuherekeza ni nako mu rusengero hari abazagaragara ko baherekeje abandi igihe kimwe nigeze mbwira abakristo ndababwira nti igihe cyose uzibeshya mu mutima ntiwibwize ukuri umukristo niwe wenyine wo kwibwiza ukuri tuvuga uti yewe iyi nzira ndimo ntabwo ngendeye ku bandi n'amarangamutima yariyo yose ahubwo iyi nzira ndimo ndayiviva ndayumva iyi nzira ndimo niyo kwera no gukiranuka nubesha bishop ukabesha pastoro kukijijwe nabazakubesha kujya mu ijuru twebwe ntabwo tureba mu mitima cyokora tubabwira iki ijambo ry'Imana rivuze iyo ukurikije iby'ijambo ry'Imana Imana ikugirira neza ikakubohora ikaguha ubuzima bushya muri Kristo Yesu ariko nanone iyo uje mu nzu y'Imana ukahazira kwishushanya no kutubeshya n'ubundi utakaza umwanya wawe ariko nta bugingo iyi nzira turimo niyo kwera no gukiranuka abantu y'imitima ntabwo bazayibamo niyo bayigezemo rimwe na rimwe barayoba bagaca inzira twebwe tudaca uhinga umutini ni uzarya imbuto zawo nuhinga ineza uzasarura umunezero nuhinga amahoro uzasarura guseka nuhinga intimba uri mu nzu y'Imana uzasarura amarira icyo uhinga nicyo uzasarura muri ubu buzima Bibiliya yatubwiye ngo iki yatubwiye ngo kandi unamba kuri shebuja niwe uzashimwa mbabwiza ukuri kwishobora byose nunamba ku Mana ntizigera igukoza isoni nunamba ku Mana icya mbere ntizagusebya icya kabiri ntizaguteza abantu icya gatatu ntizagusiga wenyine kunamba munsi umwe mugabo karebu yari umunyegiputa mu banyegiputa yari yaronse amashereka y'abanyegiputa mugabo karebu nubwo yari umunyegiputa ariko amakuru y'abisiraheli yakurikiraniraga hafi kandi uretse no kuyakurikiraniraga hafi yari inshuti cyane y'abisiraheli ngo amaze umunsi umwe ngo igihe cyo gukora kw'imana kigeze imana yari iri muri operasiyo yo gukura abisiraheli muri egiputa kuko imyaka 400 yari yaravuganye nabo yari irangiye igihe cya operasiyo cy'Imana kigeze kugira ngo ikure abisiraheli muri egiputa icyo gihe kigeze haleluya oh haleluya karebu yari umwe mu banabye ku bisiraheli nubwo bakubitwaga amanywa n'ijoro nubwo batotezwaga nubwo bagirirwaga nabi ariko karebu yarabibonaga yitandukanyije n'abanyegiputa ahubwo yemera kubana n'abisiraheli abanambaho ngo amaze igihe kimwe ngo imana ibwira abisiraheli irababwira ngo bice umwana w'intama w'imfura icyo gihe umurimbuzi yari agiye kunyura muri egiputa ngo yice imfura zose zo muri egiputa arababwira ngo kandi ngo nimumara kwica umwana w'intama ngo mufate amaraso ngo mugende muyasiga ngo ku nkomanizo z'imiryango umurimbuzi naza akabona ayo maraso azajya atambuka urugo rwawe ruzajya ruba amahoro ngo maze abisiraheli ngo babaga abana b'intama ngo barangije ngo amaraso bayasiga ngo ku nkomanizo z'imiryango karebu yari umunyegiputa ngo arangize kubera ko yabanaga n'abisiraheli igihe kinini amakuru arayumva ngo amare kuyumva arayafata aravuga ngo aba ni abantu babana n'Imana ya Israheli aba ni abantu bagendana n'Imana ya Israheli nubwo bari hano ariko twumva ko iwabo ari Kanani oh haleluya ngo barangize ngo karebu nawe ngo basize arasiga ariko ntiyaraza amakuru Imana yari yababwiye ngo kandi ngo abanyegiputa mubasahure igihe cyo kubasahura kirageze barabakoresheje ntibabahemba barabaruhije ntibabagirira neza ibyabo byose babagiriye nabi ariko igihe cyo gukorana nanjye kirageze nzabariha
naho batabariha naho batakwibuka ibyo mwakoze ariko nzabariha batangarize ku Imana iriha ibona imvune twavunitse iyo twaje kubiba turabiba igihe cy'isarura kikagera alelo sirbihini gloria igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazata kandi umwami wabazabakira ababwira ati mwakoze neza mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro mana yanjye ntege kubu numa mwamubundi imbere yawe haleluya hari igihe cyo kubiba n'igihe cyo gusarura karebu ngo arangize aravuga ati abantu n'abantu badasanzwe nubwo twasangiraga nabo nubwo twabakoreshaga uburetwa ariko ndabitegereza nkabona n'abantu badasanzwe nyamara mbiyometseho nta gihombo nagira hari umuntu mugendana ukabona nta gihombo wagira ariko hari abantu batugendana nabo tukabana nabo bakatuvomamo imbaraga n'izo twari dufite bagahora basidukamuramo mwene abangaba batunyura munsi barangiza bakatwiga kugira ngo bazabone uko baturangiza n'incakura niko bibiri ivuga yavuga ngo yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoze imirimo yazo kandi wayitegereza abisiraheli abana n'abantu n'abana imana ikunda aravuga ati abangendanye nabo nta gihombo nabigiriramo igakugendana n'abantu beza amen haleluya oh haleluya kandi gihe cyose mu buzima bwawe bwa buri munsi urumukristo ujye ugendana n'umuntu ufiteho amakuru kuko umuntu udafiteho amakuru iteka ryose rimwe na rimwe arakunaniza ngo basige na barasiga gihe cyo guhaguruka hagurukana nabo ngo amare guhagurukana nabo ntabwo yigeze batetereza mu rugendo cyangwa se agaragaze ko ari umunyamahanga ntabwo yaraje ari nk'ingenza hari abantu tugira no mu matorero ariko bakaza ari nk'ingenza za karande na za kamerezi wabo barangiza bakaza bakazikizwanya iyo bamaze kuzikizwanya niyo binjiye mu murimo barakomeza bakatubera igihanda bwihebe barakomeza bakatunaniza ntabwo bita kuko Imana yabahamagaye ntabwo bita aho bageze ntabwo bita kuri gakondo ahubwo niyo bageze mu murimo w'Imana bazana za karande zo mu bisekuru by'iwabo abanyiginya bagakomeza bakaba abanyiginya abashambo bakaba abashambo ndetse na ya moko y'iwacu iyo hirya ariko iyo tugeze muri Kristo Yesu dutangiye uru rugendo tuba tubaye ibyaremwe bishya ubuzima buba buhindutse tuba tubaye abana b'Imana ariko hari abaza bamara kuza bya bindi bakoraga hanze ntibabisigayo ahubwo bakazana ubunyamahanga bwabo karebu ngo ahagurukane n'abisiraheli ubunyegiputa yabusize muri egiputa aravuga ngo mparukarukanye n'abantu b'imana sinzigera mbaremerera mu rugendo urugendo ruzatworohera uzi kugendana n'umuntu ukuremereza urugendo ruraramba rugendo ruraremera rugendo ruraramba rugendo rurakomera rugendo rurarusha urugendo duhuriramo n'amakuba urugendo duhuriramo na kaga kugendana n'umuntu kugambanira ni hata teka ryose ahora gushaka amakosa niyo wakoze neza ntashobora kubona ko wakoze neza kandi yakugera imbere yarangiza akavuga ati ni wowe mwiza ni wowe gitangaza uri mwiza cyane tudagufite ntako twabigenza ariko yagera hirya akagusiga ica akagusiga umwanda akakugirira nabi ku buryo n'uwunyuze wese abona uri mu bikandi utari mu inshuti yawe wizeraga ugendana nande ubana nande utindana nande uvugana nande ibyo muvugana ni ibiki ni ibisenya cyangwa ni ibyubaka hanyuma akareba ngo arangize arahaguruka ariko ahaguruka afite intego iyo uhagurutse ufite intego urugendo ruroroha haleluya iyo uhagurutse ufite intego urugendo ruroroha mama bishop abantu duhura nabo baturemerera muri ubu buzima baturemerera muri uru rugendo nuko bahagurutse bamwe muri bo nta ntego bafite iyo tugeze rero mu nzira hagati batangira kutunaniza bakatubwira ko uwo musozi tutazawurenga
ndetse bakatubwira yuko bitazemera bakatangira no kutwereka ibihanga byabaguye mu nzira bakatubwira ko natwe bizarangirira aho ngaho ariko mbatangarize ko nubwo iki kibuga dukiniramo kinyerera nubwo iyi nzira igoye ariko gakondira hari haleluya yavuganye natwe niyo kwizerwa kandi tujya guhaguruka twavuganye n'Imana Imana twavuganye nayo irareba irakora irumva iyaremye amatwi irumva iyaremye umunwa iravuga iyaremye ingingo irabasha kubuja n'Imana ishobora byose n'Imana ikura ibishoboka mu bidashoboka n'Imana inyuranya ibihe n'Imana igusha imvura n'Imana itanga izuba haleluya oh haleluya oh haleluya ngo maze ngo bagere kuri Yorodani umunyegiputa mu banyegiputa yari ari kumwe nabo kandi yarimo hagati nta jambo na rimwe ryigeze rimuvaho ry'ibicantege ngo wenda avuge ngo iyo nisubirira inyuma ahubwo abisiraheli muri bo nibo batangiye kubwira Mose bati birashoboka urabona turi burengaha ibitwajemo n'ibizima ese biremera urabona utatwoheje urabona utadushutse urabona batagiye kutwikira aha umva imirindi y'amafarashi umva induru inyuma yacu nta n'umwe uri busigara aha niba tugeraho baratwicira hano baratujugunya muri iyi nyanja umunyegiputa nta jambo tubona ko yigeza ahubwo yategereje kwitamurura ku Imana y'Abisirayeli ndafashijwe haleluya yategereje kwitamurura ku Imana y'Abisirayeli Imana y'Abisirayeli iritamurura Imana y'Abisirayeli iyi saha igeze irakora Imana y'Abisirayeli ntigize mbere y'igihe nta n'ubwiza nyuma y'igihe ahubwo iyo igihe kigeze irakora haleluya Imana y'Abisirayeli iyo igihe kigeze irakora Imana y'Abisirayeli yagendanye n'Abisirayeli urugendo rurerure iyo igihe kigeze irema imirimo ndetse n'ibitangaza ku buryo abantu bose bavuga ngo burya ni Imana amen kubera ko icyubahiro cyayo itazagihundi icyubahiro cyayo ikiheshereza iteka ryose mu bidashoboka niho tubona icyubahiro cy'Imana ariko mu gihe wowe ubona ushobora gushoramo imbaraga zawe bikemera Imana biretse kuza igihe ubona hari inzira uvuga uti nyamara uciye hariya iyi Imana ntirangirwa inzira kubera ko zose niyo yaziremye ushobora gutekereza ko iri buce iburyo igaca ibumoso ushobora gutekereza ko iri buce hasi igaca hejuru iyi Imana yishakira inzira ntusigere uyereka inzira iyi Imana yonyine no mu bitari rasatura no mu bitari rasatura ahantu hatari inzira igira gute irayibonera ntabwo ishakirwa inzira yitwishobora byose haleluya ifite amaboko Komaze Imana ivugana n'amaso umugaragu wayo ramubwira ngo ufite icyo aravuga ati mfite inkoni hangije ramubwira ngo rambura hejuru y'amazi ngo amare kuramburaho ngo biba nk'ubufindo ngo amaze amwareba hepfo ngo amaze areba andareba haruguru ngo amaze ngo babone umuhanda mu nyanja hagati ngo barambuka ngo ariko bari bari kumwe n'umunyegiputa wabanambyeho ndavuga kunamba amen haleluya ndavuga ijambo ryitwa kunamba ngo amaze umunyegiputa ngo wari ubanambyeho ngo nawe yinjiramo avuga ati ibi bintu byabo birakora Haleluya. Niba mwanyumvaga. Aravuga ati ibi bintu byabo birakora. Kwizera kwanjye ndagukomeje. Yobu niko yavuze. Yaravuze ngo nubwo byagenda gute. Kwizera kwanjye ndagukomeje. Kugeza ubwo nzapfa. Sinzigera nikuraho kubinyangamugayo. Muri ubu buzima ndetse n'ubuzaza uri mu nzu y'Imana. Ntuzigere wikuraho kuba inyangamugayo. Haleluya. Oh haleluya. Torero haleluya. Oh haleluya. Agendana nabo abona ko ibyabo bikora. Igihe kimwe ndashaka kuvuga ijambo bita kunamba. Kunamba kwa Karebu kwatumye ahabwa gakondo muri Israheli ahabwa gakondo Kanani ahabwa gakondo ashyirwa mu miryango 12 ya Israheli kandi ari umunyamahanga. Ushobora guhabwa gakondo kandi wanyu bacuragura baterekera bakorana n'ibigirwamana Imana yakwitegereza yagukurayo yakuzana nawe ukaza kavuga ngo kuvuye umunsi wa none wirukanyeho karande wirukanyeho inyatsizi wanyu wirukanyeho ibigirwamana wirukanyeho ibyagukoreweho wirukanyeho imyaka yose yarangiza ikaguterura ikagutereka mu gisekuru cyane
turashimira Kristo waduhamagaye. Haleluya! Henida lastirga. Yadutandukanyije n'ibisekuru aho twari twarazirikiwe, aho twari twarabahewe, aho twari twarashyizwe, aho twari twarahambiriwe. Arangiza harahadukura, arangiza dushyira mu gisekuru. Mani hamagara Aburahamu. Wimare guhamagara Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu, nubwo uri uwo kwatera, kwasobacura ibigirwamana baranabisenga, isora nabicuruza. Se ngo yacuruzaga ibigirwamana, ngo ariko Imana imurebe ibona igomba kumuhamagara kuko yagombaga kumukoresha. Ngo Imana imwitegereza ibona ntabwo yamukoreshereza kwa Setera muri uriya Bakarudayi. Ngo irangiza iramwitegereza, irangije iravuga ngo noneho ngiye kubanza mutandukanye n'igisekuru cy'iwabo, nca kominikasiyo ye n'igisekuru cy'iwabo, hanyuma mwerekeze mu cyerekezo nshaka kumujyanamo. Ninyimugezamo nzabasha kubyaza mu muryango wa Israheli. Haleluya! Iyo tuvuga ngo turi abana ngo b'Aburahamu, ngo abuzukuruza b'Aburahamu, ngo byavuye he? Yarabanje iramuhamagara mutandukanya n'igisekuru cy'iwabo kwa Setera, ngo imare kumutandukanya n'igisekuru cy'iwabo, irangije imuhindurira amazina. Uwari Sarayi mwita Sa, uwari Abrahamu mwita Aburahamu, nanjye nitwa Garisi nyita Rebeka. Irabanza ikaguhamagara, yamara kuguhamagara ikagutandukanya n'igisekuru cy'iwabo, igaca kordo. Yarangiza ikakwerekeza mu cyerekezo ishaka kukwerekezamo, kandi cyerekezo Imana ikwerekejemo cya mbere ihaguhera umugisha, cya kabiri ihaguhera amasezerano, icya gatatu ihaguheraga saha. Ndabihaza, nja gushaka ubwiza bw'Imana, nja gushaka kugira neza n'Imana. Imana irabikora ikabigaragaza, ariko iyo uzi kwigira inzererezi Imana irakureka ukaba rubebe. Nimuza gukizwa, mujye muza dukizwe, tumenye ko iyi Imana ibasha gukora, kandi ubuzima bwacu bubitswe mu kiganza cyayo. Iramutse iturekuye, tumeze nk'itasi cyangwa ikirahure mu kiganza cyayo. Iturekuye twasandara. Umunsi umwe yarekuye umugabo Herode ngo arangire ngo yicara ku ntebe ngo ashaka kuzamura icyubahiro cye n'amapeti, ashaka kuzamura uburebure n'ubuhangange, kandi iyi Imana ntivogera. Kabiri, icyubahiro cyawe ntizagihunde. Ngo irangize ngo imwitegereze, ngo irebe ibyo akoze, ngo ibona ntagasuzuguro kabi cyane. Ngo irangije ngo iramurekura. Ngo imaze kumurekura ngo intebe yari yicayemo, ngo bajya kubona babona n'inyo zihagenda. Iyi Imana ntisuzugurwa. Iyi Imana ntiwanye n'ibiyitirirwa ibyo ari byo byose. Icyubahiro cyayo ntishobora kugihunda. Iyo ushatse Imana urayibona. Ariko iyo uyibeshye. Kandi umuntu wese rega niyo ubeshye Imana uba ubizi kubeshya. Niyo ukijijwe ubu bizi kukijijwe. Niyo mpamvu mama Bishop ashobora kutakumenya, ariko wowe ujye umenya ngo Imana irandeba, iyo nkorera irandeba, iyo nakurikira irandeba. Ngo maze umunsi umwe ngo kare bakomeza kunamba ku Bisiraheli, ndavuga ijambo bita kunamba, bakomeje kunamba ku Bisiraheli. Ngo maze baragenda, ngo umunsi umwe ngo Mose, ariko Imana yari yagiye ikora imirimo n'ibitangaza umunyegiputa areba. Ngo maze Mose ngo umunsi umwe agira icyifuzo, aravuga ati ariko reka ntoranye abagabo 12 uko imiryango ya Israheli 12 iri, hanyuma buri muryango ugire uhagararira, hanyuma bagende bajye gutata igihugu, tumenye ngo mbega kirahari, uko twakibwiwe niko kiri. Icyambere, abari baravuye Kanani bose bari barapfuye muri Egiputa. Abo bari nk'abuzukuruza imyaka 400, urumva ari ku gisekuru cya kangahe? Ni ukuvuga ngo muri bose nta n'umwe wari uzi Kanani, na Mose wari ubayoboye ubwe. Kanani ntabwo yari aha. Ngo arangize ngo aravuga ati reka ntoranye abagabo 12 bagiye gutata igihugu. Ese igihugu uko bakitubwiye niko kiri? Ese ko kumweru urahari? Koko ni igihugu gitemba amata n'ubuki? Ni igihugu cyarimo inzabibu? Ni igihugu kimeze neza? Ese koko kimeze neza? Ngo mu bagabo 12 batoranijwe, ngo hanyuma ngo Mose arangije ngo ahamagara na Kalebu ngo umunyamahanga w'umunyegiputa ndafashijwe kandi arangije nawe aramuhamagara. Iyo wigiriye icyizere n'Imana ikugirira icyizere. Haleluya! Ngo arangije aramuhamagara, ngo arangije aramubwira ngo nawe ngwino utumwane n'abandi, ndafashijwe.
ramubwira ngo ngwino aramubwira ngo ngwino nawe utungane n'abandi n'Abisiraheli urumunye by'Egiputa ariko ngwino kandi nawe warahamagawe nawe waremeye nawe waraje nawe waradukurikiye ngwino utungane n'abandi kunama ngo maze bari batuma ngo bamare kubatuma ngo baragenda batata igihugu ngo babonane cyiza cyane ngo ariko bahura n'ibihanda ngo amare guhura n'ibihanda ngo bigabo birebire ngo bigabo by'abanaki bahura n'abayebusi bahura n'ibintu biteye ubwoba batigeze babona mu mateka yabo ngo abagabo icumi baravuga bati ntibyoroshye tubonye inzira tunyuramo twisubirireyo tujye kuvuga amakuru tubibonye ngo maze abagabo icumi ngo bagaruke ngo Mose ngo ababone ngo hanyuma atangira guca mu maso ngo cyakora ahamagara iteraniro ry'Abisiraheli ngo arariteranya ngo bose bagandagaje ku musozi ngo umwe afata ijambo ngo aravuga ngo nuko rero twahageze mukuri igihugu kirahari kireze ni cyiza kiratemba amata n'ubuki ariko hari umugabo twabonye abagabo bateye ubwoba abanaki ni barebare abanaki bateye ubwoba nubwo igihugu gihari ariko ntago twakinjira na munaki munaki ameze nabi uwa kabiri ngo ahaguruka aravuga ati si ibyo gusa twirebaga tukabona turi nk'inzige imbere y'abanaki bari bamaze kwisuzugura rwose bari bamaze gutesha agaciro amaboko y'Imana yabanye nabo bari bamaze gutesha agaciro kwizera bari bamaze gutesha agaciro mirimo n'ibitangaza babonye Imana igenda ikora bamaze iteraniro ry'Abisiraheli ryose bibiri ivuga ngo iki iravuga ngo iteraniro ry'Abisiraheli ryose ngo ricika intege ngo bacure umuborogo ngo barababara ngo barababara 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 bacika intege baravuga ngo twaruhijwe n'ubusa batangira kubwira Mose ngo basiye turekera muri Egiputa ariko tuje gupfira mu butayu n'ubundi igihugu ntitukibonye bigaragara ko tutasana kigeramo dukurikije amakuru twumvise uyu munaki yatwica akatwica nabi bo basigaye bakora iki ngo basigaye baca imizabibu ngo barangije ngo baca amaseri ngo y'imbuto z'imuzabibu ngo barazana ngo mu giterano ryose ry'Abisirayeli ryari rimaze gucika intege ngo hanyuma abandi bagabo babiri ngo baraza ngo Mose ngo abona bazanye amaseri arahubwira ati namwe mutubwire uko byagenze aravuga umwe arahaguruka aravuga ati igihugu twakigeze kandi twakibonye ikimenyimenye ngibi butongizi umwarazwa mu butaka twawugezeho twasaruye igihugu kirahari gakondira hari twahageze ntabwo bikiri imbarirano ibirenge byacu byahakandagiye uyu mukungu guwa mu birenge n'uwi Kanani twe tuvuye Kanani igihugu twagitase mureke tubaha amakuru mwicare tubaha amakuru ndafashijwe haleluya mwicare tubaha amakuru atariho ivumbi niko bajya bavuga umwe arahaguruka aravuga ati igihugu twakigezemo gifite umwero wo mu butaka gifite umugisha imizabibu ireze amakomamanga n'igihugu cyiza cyane n'igihugu giteye ubwuzu n'igihugu kinetse hari abagabo twababonye n'abanaki ni barebare bateye ubwoba niyakurebye uribwiriza abanaki uzi iyo bageze mu nzu y'Imana birata icyubahiro bakareka gukizwa bakirata ubutunzi ndetse n'amafaranga ku buryo umurimo w'Imana bawufata barangiza bagasa nk'aho bawushyira mu mufuka nk'aho bawugendana mu mufuka mbatangarize ko itorero ari irya Kristo ryubatse ku rutare naho amarembo y'ikuzimu yazikuka ntazarishobora abanaki tubana nabo no mu murimo uyu dukora aha tubana nabo hari abo twahasanze hari n'abahadusanze ariko bamaze kuhadusanga bashaka kwigarura igihugu bashaka kwigira bene igihugu bashaka no kukitwirukanamo ariko mbatangarize ko iyagendanye natwe urugendo rurerure twaje yavuze yavuganye natwe tutarahaguruka twaje yavuze ubwo yatugezeje mu gihugu ntabwo igihugu tuzakirekura oh haleluya niba mwari mwumvisha aya magambo mvuze haleluya oh haleluya oh haleluya oh haleluya aravuga ngo igihugu kirahari twakigezemo yewe n'abo banaki barahari
n'abagabo barebare n'abagabo b'ibigango ndetse bafite imbaraga uzareba umuntu ufite imbaraga iteka ryose ni ushyirwa imbere hari abantu Imana yahaye amafaranga hari abantu Imana yahaye agaciro hari abantu Imana yahaye icyubahiro iteka ryose nyine bashyirwa imbere kuko Imana yabashyize imbere niyatambutse wigirayo baravuga ngo barahari bakuze icyubahiro cyabo hanyuma bagatesha agaciro icyubahiro cy'Imana ariko hari n'ababibamo bubaha icyubahiro cy'Imana bakubaha icyubahiro cyabo n'abantu bakabibubahira ariko bakaba bafite no kubaha Imana mu mitima yabo abo ngabo turi muri gahunda imwe ariko abantu baprofita icyubahiro Imana yabahaye bakagiprofitira kugikandagiza abantu no kubagirira nabi abo ngabo Imana ntizabihanganira mu murimo wayo iyi Imana irareba baravuga ngo barahari twababonye ariko nubwo bahari nubwo bahari nubwo bahari nubwo bakanura cyane nubwo bafite igihagararo nubwo bafite ibisigira iyo twizeye yaduhamagaye Imana yacu izaba tugabiza tuzaba rya nk'abaryiki nk'abaryumutsima tuzaba mira ntituzahekenya kubera ko iri muri twebwe ifite imbaraga zirusha izabo iyagendanye natwe ntiyaduta mu rugendo iyabanye natwe ntiyadusiga iyavuganye natwe ntiyatutamikabo ntabwo yaturekera mu menyo yabo haleluya iyavuganye na ntabwo izigera nari ntizigera nari ntizigera nari ntizigera nari ibaturekera ntabwo izigera ibadutamika ntizabemerera kudukanja ntizabemerera kuduhekenya ahubwo iyambukanye natwe Yorodani urugendira rukomeje ikomezanije natwe ntabwo bazigera bavugiriza impundu kunesha ntabwo bazigera bavugiriza induru ku misozi bahagazeho yavuganye natwe niyo gikurikirana yacu iyaduhetse ikadukuza ubusibwo yatureka yagendanye natwe ntabwo yaduta mu rugendo tutarusoje ikomezanije natwe ni muhumura bera tuzataha haleluya ngo bamare kuza nabo bagabo babiri inkuru nziza ngo maze urugendo rw'Abisirayeli rurakomeza ngo bahura na kaga bahura n'amakuba ngo bahura n'ibyago ngo ariko mu guhura n'ibyago ngo ntabwo bigeze bacika intege ngo maze kumusozo ngo umunsi umwe ngo Imana ibwira Mose ngo Mose ngo arangije ngo abwira Yosua aramubwira ngo bari Kadesh Barone ngo arangije ngo aramubwira ngo igihe twageze mu gihugu uyu mugabo uyu kare nawe azagabana umusozi mu misozi ya hehe yikanani nubwo ari umunyegiputa nubwo atakanywareye ku gikombe tunyweraho nibyo badukoreye ariko nitugereye ku byiza yadukoreye kubwira ineza yatugiriye turi mu makuba twabonye ineza ye turi mu makuba yihangananye natwe turi mu byago ntiyigeze duca inyuma ngo atugambanire igihe twari tumukeneye twaramubonye imbaraga ze yazidushoyeho ubwenge bwe yabudushoyeho kandi mubazanye inkuru nziza uyu kare barimo ntabwo yigeze aca intege iteraniro ry'Abisirayeli yavuze ukuri nk'uko kuri mu mutima we ntiyigeze atubera indyarya hari byinshi twamuvugaho ntuzigera uvuga umuntu neza ari uko yapfuye naje kubona ko iyo bapfuye umuntu wapfuye abantu bakunda imirambo bakunda intumbi nta muntu utamuvuga neza n'uwo bari bafitanye ibibazo naho yaba apfuye ari umurozi ubizi ko yakurogaga uravuga uti yari umuntu mwiza ni ukuri kubera ko uwo ni umwambaro satani yambitse abantu wo kubeshya cy'umuntu yapfuye abantu bose baramukunda ariko niba ukunda umuntu uzabimubwira akiriho ntuzategereze ko apfa ngo namara gupfa ngo umubwire uti ni ukuri uti namukunda ngo ubwire abantu uti namukundaga n'uyu muntu yari umukiranutsi hoya uzabimubwira akiriho Karebu yari afite ibyo kuvugwa akiriho
Sarahaguruka avuga ibigwi bya Karebu ngo arangize abwira Yosua aramubwira ngo Yosua nitugera iriya nitugera Kanani uyu nabazagabane mu misozi y'i Kanani nabazagiremo gakondo kubera kunamba ndashimira Kristo haleluya kubera kunamba uragabana uragabana utari ubikwiriye uragabana ubona gakondo mu gisekuru kitari kiwa Shobora kuva mu gisekuru kiwanyu kubera ko ari kibi ariko iyo witabye Imana ukaza ukavuga uti ndaje mukiza Imana ntibura kugukatira iragukatira ikakuyera gakondo turakanamesha ke na Bedenego ngo umwami Nebukadinezari ngo kora igishushanyo ngo arangije ngo aravuga ngo nuko rero ngo umuntu utazacyubararira ngo igihe cyose muzajya mwumva mabubura ndetse n'inanga ngo buri muntu wese ngo ajye aca bugufi ngo apfukame ngo aramye icyo gishushanyo bashyiraho isaha ngo ariko hariho abagabo batatu banambanye n'Imana ngo baravuga ngo iyi Imana twanambanye nayo iyi Imana twagendanye nayo iyi Imana twakoreye ntidushobora gusubira inyuma ngo tuyivuge nabi twarigeze tuyivuga neza iyi Imana ishobora byose mu makuba yatubereye ubwugamo mu mvura yatubereye umutaka kuzuba yatubereye ubwihisho iyi Imana ni inyamaboko ntituzigera tuyikamira mu kitoze ndafashijwe ka haleluya baravuga ngo ntabwo tuzigera tuyikamira mu kitoze ngo cyangwa tuyivuge nabi kubera ko amakuba n'ibyago bije ngo barangize ngo bavuge Imana neza ngo bamwe ngo barabimenya bamenya ko iyi gihe kigeze cyo kubarara ngo batubararira igishushanyo ngo umwami Nebukadinezari yakoze ngo baragenda babibwira Nebukadinezari ngo abahamagare arababwira ati mwebwe mwiyita iki baravuga ngo twamenye Imana ya Isiraheli haleluya Iyi ni Imana ni Imana itavogerwa iyi ni Imana yihagije iyi ni Imana ishobora byose iyi ni Imana itegeka abami iyi ni Imana ifite ubuzima bwacu mu biganza byayo iyi ni Imana ifite nawe ubuzima bwawe mu biganza byayo ikurekuye wasandara iyi Imana ntivogerwa iyi ntihwanye n'ibigirwamana iyi ni Imana imwe gusa yaremye isi ikabamba ijuru ntawe uyifashije iyi Imana irihagije haleluya Haleluya. Oh haleluya. Iyi Imana irihagije. Ngo umwami Nebukadinezari ngo arangize ngo azabiranwe n'uburakari arabwira ati noneho muza n'abasore ngo benyegeze itanura karindwi. Ngo barangize ngo bararyenyegeza ngo bararikongeza ubwo yarazi ko nibabibona batyo bahita bahinda umushyitsi bagatinya barangize bakavuga batari ko nyamara twakwemera tukajya dupfukama ariko bo bari bafite muri bo inzira z'igisiyoni. Bari bafitanye amateka meza n'Imana mu gihe cy'amakuba ntuzigera ugajuka kandi ikintu kitunaniza muri ubu buzima nuko imbaraga tuzivoma imbere ntituzivoma inyuma nuvoma imbaraga zawe inyuma ukazivoma mu byo yakoze bizagutera imbaraga zo gukomeza imbere ubona ko nibyo itarakora atari uko yabinaniwe yabashije ibyo ahashize nibyo imbere irabishoboye yabashije ibyari kukwica ikabikuramo ubuzima nibyo imbere irabishoboye mureke mbabwire muri iki kinyajana tugezemo tunesheshe satani kumuha ubuhamya tumuha ubuhamya nubona yakuvogereye yahagurutse yagaye yumubwira uti daimon icare nguha ubuhamya icare hasi nkwereke ndashaka kuvugana nawe abadayimoni barumva baturwanya barumva abarozi barumva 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 imbaraga z'abarozi igihe kimwe nzababwira nzi ko nzagaruka barumva mwicaze hasi mubwire uti icare mbanze nguhe ubuhamya igihe iki niki imana yanjye yabanye nanjye wari uri hehe ko igihe iki niki nagombaga gupfa nageze ku iseta umwuka warabuze banshyira kuri bombone nari ngiye kuhapfira imana irangije yohereza marayika cyangwa yubwayirize umwuka usubiramo wari uri hehe utaranyishe cyagi wagira ngo ubu nibwo napfa satani naza n'ubugari n'ubunini bw'amadeni ufite yumubwira uti igihe nari mfite rya deni imana ikitamuru ikangirira neza ikanyishyurira imana yanjye nkore iri ni ryo deni ryayinanira ifite amaboko ibasha gukora tumwicaza umuha ubuhamya satani ntakwiye kudusuzugura muri iki kibuga twamenyeyemo imana iyi imana yacu irakora iyi imana yacu ifite imbaraga iyi imana yacu tuyifitiye ibihamya tuyifitiye ibihamya byinshi bigaragaza ko ari imana ishobora byose ntidushobora kuyikamira mu kitoze hari amateka dufite y'ibyo yakoze haleluya satani ntakagukangisha ibihanga by'abaguye ngo kubwihebe nk'abatakaje ibyiringiro dufite imana yakubaho umutabazi wacu
karindwi abasore ngo barangize bazamura ibyiringiro byabo bazamura kwizera kwabo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro kubwo imbabazi ndiki ndamahoro baravuga ngo naho ndiho naho napfa naho ryakwenyegezwa naho ryacanwa naho ryakwaka naho ryakara haleluya ndamahoro barenyegeza abasore bati turi amahoro naho turiho naho twadukundwa n'Uwiteka ntabwo Imana yaduhamenye y'abasetsi hari benshi bari ku misozi bategereje kuduseka ngo twasebye ariko ntizigera iduhamenye y'abasetsi ngo barangize aravuga ati muryanyegeza karindwi ngo abasore barenyegeza uko benyegeza barenyegeza umujinya w'Imana nibakurwane bazaba benyegeza umujinya w'Imana bazaba benyegeza gukora kw'Imana bazaba babangutse gukora kw'Imana bazaba babangutse imbaraga z'Imana ha the holy servir en ecodra the sando de high gloria papelo sistita hey oh haleluya haleluya niba haguruka izahaguruka niba tera intambwe izatera intambwe reka mbabwire icyo nkundiriye Imana nezobeha elobre reka mbabwire icyo nkundiriye Imana iyifuze ngo nzagendana nawe iyo abantu batubwiye ngo turi kumwe nawe ugahagurutse umushinga abantu baravuga ngo ndi kumwe nawe iyo bavuze ngo ndi kumwe nawe babavuze iki babavuze ngo tukuri inyuma wari wumva umuntu ukubwira ngo kuri imbere bose baravuga ngo komeza tukuri hehe inyuma ariko bibiri ivuga ngo iki iyi Imana dukorera muherezi cyubahiro kandi ha reka mbabwire ubugari n'ubuhangage bw'Imana mbaraga zayo no gukomera kwayo reka mbabwire Imana Imana yihagurutse mu buturo bwayo bwera kurwana iravuga ngo nzakujya imbere ahataringaniye maringanize kabiri nzamenagura inzugi z'imiringa gatatu de bohena sidra inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri nzaguha ubutunzi buhishwa ahantu hiherereye iyi Imana niyo yonyine muri kamera yayo ijya imbere yuko ngo barangize baririmba ijana n'umunani bararirimba ngo genda umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa ngo amare kuryanyegeza ngo maze baravuga ngo abagabo b'imbaraga ngo nibaterure ngo barangije baraterura reka mbabwire ko Imana ikora itujya imbere uko ikora ngo bamare guterura ngo bajye kujugunyamo ngo maze ibirimi by'umuriro ndashimira Kristo ngo birime byumiriro ngo bihita bisakuma niko bibiri ivuga ngo bihita bisakuma babagabo bari bateruye ngo bimare kubasakuma ngo niba bambere bageze ngo mu muriro ngo muriro urangije ngo urabari gata ndafashijwe bazajya baducukurira inzobo bazigwemo tutarazigwamo bazajya bacukura batubanzirizemo hanyuma nitugeramo tuzajya dusanga ari nk'amatora twicundaho Hallelujah. Tena hallelujah. Kandi hallelujah. Tena hallelujah. Ngo birimbe byumuriro bimare kubasakuma ngo bikubitamo ngo bamare kugwamo ngo birabari gata ngo barashya barakongoka. Ngo hanyuma ngo umwami ngo Nebukadinezari ari hari hari ngo ategereje ko bahinduka ivu. Buhari abantu bari ku musozi bategereje kuhinduka ivu. Guseba kumwara soni zigukora wambara ubucabaru kwambara ubutwarita. Banki kagutereza cyamunara ibintu bigakomera ariko yabanye natwe ni nyamaboko muri aka kanya tugiye gusenga hanyuma niturangiza tugaruze ibyacu amen amen nitwaje kugicana nitwaje gusenga ibi bintu byitwa gusenga ntimukabikinishe mu bintu byose muzakinisha ntimuzakinisha ikintu kitwa gusenga ibi bintu byitwa gusenga birakora ibi bintu birihutisha ibi bintu bifite ubuzima bifite ireme Yesu nashimwe kandi. Hallelujah. Hallelujah. Ngo barangije ngo bageze mu muriro ngo hanyuma batangira kubwirana amakuru
Tadraka akabwira Meshaka turibuka imbaraga z'Imana igihe zaturengeraga cyagihe uyu munsi urabona azananirwa gukora ngo hanyuma Abedenego nawe akavuga ati ndabyibutse igihe twari ku musozi ibintu byanze ubuzima bwanze abana babuze icyo kurya hanyuma mu gihe kimwe Imana iritamurura iyabanye natwe cyagiye tukagaburira abana ubu sibwo yatureka batangira kuganira amakuru y'urugendo ngo batangira kuganira ku mbaraga z'Imana ndetse no guhana ubuhamya ngo hanyuma ngo igihe kigeze ngo Nebukadinezari ngo arahaguruka ngo ajya kureba ngo ko babayevu ndagutangariza amakuru meza iyabanye natwe iracyatubereye gisunika iracyatubereye gikurikirana ngo arahaguruka ngo amare kuhagera ngo yitegereze ngo biramucanga aracanganyukirwa ndafashijwe ngo biramucanga aracanganyukirwa uzo umuntu kuba yakuroze azi kuri bupfukindutse azi kuri bupfubyimbyinda azi ko biri buhere mu birenge hanyuma ukananirwa gukandagira hanyuma bwaca mugahurira mu rusengero rurimba haleluya ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro yes haleluya aravuga ati ntibwakoze neza aratangira akabunza umutima ati ntago bwakoze ati buriya harako nibagiwe gushyiramo agasubira gukoroga bahora bakoroga ariko naho bakoroga naho bacuragura bagacurangana imbaraga z'Imana zibirusha amaboko haleluya ngo hagera aravuga ati ntago bishoboka ibidashobokera abantu bishobokera Imana aravuga ngo ntago byemera ibitemerera abantu byemerera Imana ntago byakuriwe mu bitekerezo bye ariko mu bitekerezo by'Imana byakwiriwemo kuko umugambi w'Imana kuri twe ni mwiza ntabwo ari umubi ngo arangiza aravuga ati ntago bishoboka ko twajugunyemo abantu batatu ko twajugunyemo abantu batatu nkaba ndeba mu wa kane ishusho y'uwa kane yavuye hehe reka mabwire itabasha kubeshya reka mabwire igiti cy'inganza marumba isambi itarumba reka mabwire ubwugamo bw'umugaru reka mabwire imbaraga z'Imana reka mabwire imbaraga za Yesu wabambwe akabamburwa reka mabwire imbaraga ziyanesheje urupfu ngenyishusho y'uwa kane ngo aritegereza ngo arangize Nebukadinezari yari umupagani ngo arangize aravuga ati ariko se ko mbona ishusho y'uwa kane ndafashijwe isa n'iy'umwana w'intama w'Imana ko yari umupagani yari yararemye igishushanyo ngo bakiramye yabwiwe n'iki ishusho y'umwana w'intama w'Imana iyi Imana ikoranye nawe barahindukira bakavuga ngo burya ni Imana nubwo tutayinze ariko afite Imana ishobora byose itandukanye n'iyo dufite iyo yamasa ndashimira Kristo. Amen. Amen. Oh, haleluya. Ndababwira kunamba. Banambye ku mana. Banamba kucyo bavuganye n'Imana. Ngo bamare kukinambaho. Mana ntiyabakoze isoni. Ijyana n'abigerana n'abamwitanura ry'umuriro. Ibyo bari babitezeho ntibabibona. Ahubwo Imana iraseruka irakora. Iragaragara irakora. Garagaza imbaraga zayo no kwera kwayo. Nukorera Imana izagaragaza kwera kwayo. Kuri wewe zagukuraho urubwa n'igisebo. Zagukuraho umwanda w'abantu. Niko yitwa yitwishobora byose. Ngo hanyuma arangije arahagarara. Umva ikintu yavuze ndashimira Imana. Ngo yarahamagaye. Ngo aravuga ngo yewe Saduraka na Meshaki na Abedenego. Mbese Imana yanyu mukorera. Yabashije kubarinda mu itanura ry'umuriro baravuga ngo mwami nyagasani nta cyaha twe dufite twaro yawe yose uyinkire ku mugongo nanjye mfite iby'urugo rwanjye mfite ibindi bingoye mfite ibyo nikoreye byinshi kujya kungerekaho ibyawe rero birangoye kandi ntabwo uri maskini ngo ndagufasha ahubwo ngwino tujyanemo ntabwo uri maskini ufite ubuzima Imana yaguhaye ubuzima uragenda urakora uravuga gusenga n'iki gusenga ni ukuvuga umuntu urawufite kubera icyo ushaka ninjye munyamagambo wabonye ujya udoreka umeze nk'aka moteri kazamura amazi mu gishanga ufite umunwa ngwino tujyanemo tujye kubwira Imana iyi Imana irumva wishaka kunyohereza mo njyenyine wishaka kundushya njyenyine gusenga buri muntu niyisengere
buri muntu ntiyibwirira imana iyi mana ntabwire yarebeka gusa ndababwira amaboko y'imana nabonye nawe wavuga iyo wabonye buri muntu wese yabonye imana ku giti cye harabahuriye nayo mu butayu harabahuriye nayo mu rusengero harabahuriye nayo mu burayi harabahuriye nayo mu kabari harabahuriye nayo mu nkoni harabahuriye nayo mu buzima bushaririye buri muntu wese afite uburyo yavuga imana kandi akayivuga bikwiye bitewe naho yamukuye winyikoreze imitwaro yawe kandi utari maskini ngwino cyokuru urwaye abageze mu gihe gikomeye nagenda nkamusengera hanamwikorerera umutwaro mu buryo bwose bushoboka ariko wowe uri muzima ngo genda wikorere waje tukagenda ku Imana tubwira rimwe iyi ni data nta wiyitonaho twese turabana mu rugo kwa data ariko ngiyewe ni nitonesha Imana izantonesha uzareba umwana utumwa kumva uwo mwana niwe ubangukira umubyeyi yewe rero niba nyitonyeho Nimukabone tubahagarara imbere ngo tubabwirize ngo mugire ngo turi intyoza. Hoya biratuvuna icyambere bisaba kuba mu nzu imbere y'Imana cyane, gusenga cyane, kwirinda, kuba maso n'ibindi bigendanye nabyo. Ariko ibi birakama iyo utabanye n'Imana, iyo ugize ikigenge, iyo ugize kwigomeka, birakama bikakurangirana ukaba nk'icyuma kirangira ibyawe ntibibe bikifuzwa. Ubu butumwa mvuze imyaka ingahe? Kuva mfite imyaka 16 kugeza ku myaka mfite ubu ngubu numva ntaracuyuka kuri uyu murimo. Kuva mfite imyaka 16 mvuga ubutumwa kugeza uyu munsi wa none. Niba ngifite abantu babasha kuba bagiteza amatwi bacyumva ibyo mvuga n'ubuntu bugeretse ku bundi biravuna gusenga birarusha kwirinda biravuna kandi matangariza ko iyi si turimo ikorerwamo ibyaha byinshi ariko kuba twarabyirinze tukavuga ngo twemeye kugendana n'Imana urugendo rurerure suko tutari mu isi ibyaha biraryoha ibyaha kuba bikora ni byiza ariko twe turabyirinda gusa tubuza gukora ibyo amen haleluya uhinga umuti ni uzarya imbuto zawe nuza gusenga uzarya iby'abanyamasengesho nuba imbere y'Imana uzasarura iby'abatenze imbere y'Imana nuza winyuzaho nk'umunyerondo uzakomeza winyuzaho nk'umunyerondo ubwo uzabaho muri ubwo buzima nyine utegereza ihebe hanyuma kandi unamba kuri shebuja ni uzashimwa twagiye tuvuga abantu bagiye banamba Imana nayo ikabanambaho ikirinda kubasebya kubera ko nabo batayisebeje cyangwa ngo bayikoze isoni tugiye gusenga muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye uburyo bwiza bwo kuyitekerezaho no kwibuka imirimo yayo iduhaye uburyo bwiza bwo kuyitekerezaho no kwibuka imbabazi zayo iduhaye uburyo bwiza bwo kuyitekerezaho no kwibuka urukundo rwayo kuri twebwe iduhaye uburyo bwiza bwo kuyitekerezaho uhinga imbuto y'umutini uhinga umutini ni uzarya imbuto zawo Imana iduhe guhinga kandi duhinge tweze dusarure nusarura uzasarura amahoro uzasarura ubuzima uzasarura imibereho uzasarura kubyara uzasarura ubuzima bushya muri Kristo Yesu buri muntu wese aca bugufi imbere y'Imana hanyuma tubwira Imana ngo Mana muri ubu buzima ntabwo twakwishoboza imvune umuhinzi avunika ni ndende abyuka saa 11 ajya mu murima biragoye birakomeye turi muri ubu buzima ariko nutwemerera uduhe imbaraga tugiye kubwira Imana ngo duhe imbaraga suka hatentebutse uzuzaho imbaraga zishize dutabare uyu murimo uragoye uranakomeye ariko nutwambika imbaraga bizemera hari aho tuzava hari naho tuzagera dusaba Imana ubundi buhanga n'ubundi bwenge Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu mureke dusenge Imana ishobora byose Imana ifite imbaraga abagushikamijeho umutima bazaba amahoro masa ni wowe tubwira ni wowe data wa twese ni wowe udukunda ni wowe munyembabazi nta wundi twatera imbabazi nta nundi twabwira ibyacu abantu twagiye tubibabwira batwumvira ubusa abandi tubibabwiye baratuvuga ariko wowe uri Imana iba itashobora kutuvuga uri Imana idashobora kudusebya uri Imana yumva ibyacu kandi warangiza ukabikemura uri umubyeyi Yesu ni nayo mpamvu aka kanya twaguciye kukubwira
izina rya Yesu Kristo aba babyeyi bari imbere yawe n'aba bagabo bari hano bari imbere yawe erega ni wowe dukeneye muri ubu buzima ni wowe dushaka nta wundi dushaka nta yindi mana twimirije imbere uretse wowe Elohimu Jehovah Nisi Jehovah Rafa Imana ikora Imana yacu mu izina rya Yesu kora ibirimo nibitangaza iriteraniro ni wowe ritegereje iriteraniro ni wowe rishaka reba umuhati wacu twese mu izina rya Yesu Dutabare, dukureho urubwa, dukureho igisebo, dukureho imbaraga ziturwanya, dukureho karande, irukana karande, irukana imbaraga z'umwijima, irukana imbaraga z'abadayimoni, irukana ibitugoye, irukana ibiturwanya, rwanya n'ibiturwanya, higa ibiduhiga, fata ingabo ntoya nini, shingura icumu mu ntagara, mu izina rya Yesu, rwana urugamba tuzi n'urwo tutazi, kora igitangaza Yesu, haleluya! Abarwayi bari muri iri teraniro ndabasengeye mu izina rya Yesu abafite amarandevu kwa muganga yo gukorerwa operation ushobora byose Yesu ndabasengeye akanya nirukana ishakwe cy'uburwayi nirukana uburwayi nirukana uburwayi ndashiririza imbaraga z'uburwayi waba urwayi we umva imbaraga z'Imana waba urwayi we umva itegeko rya Yesu waba urwayi we ceceka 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 mu izina rya Yesu abafite ibibazo bibagoye bizamuye imbere yawe Yesu ndabizamuye Yesu Reba kwifuza kwacu. Reba gusenga dusengera aha hantu. Reba guhamagara tuguhamagariye aha hantu. Hanyuma nurangiza uce mu itegeko. Ca mu itegeko dutabare. Ca mu itegeko tugirire neza. Ndaguhamagaye muri uru rusengero. Ndaguhamagaye kuri uyu murimo. Turi hano ku gicaniro. Turi hano ku gicaniro. Abagome benyegeje itanura. Kugira ngo ritumire. Kugira ngo ritwotse. Ariko ufite imbaraga. Gabanye itanura. Fata itanura. Gabanye uyu muriro. Fata uyu muriro. Shwanyaguziza imbaraga. Mu izina rya Yesu. Mana ndagushimiye. Uri Imana itarobanura ku butoni. Mu mahanga yose uko bahagakora ibyo gukiranuka uramwemera. Ndagushimiye kuko ukoze imirimo n'ibitangaza. Ndagushimiye kuko dutabaye. Ndagushimiye kuko tumaze umubabaro. Izina ryawe ni rishimwe. Tugukomeye amashyi tukuvugirije impundu mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha.